battle. Aba bouncer nabo bazaduha 30 minutes of battle. Abahanzi bazaduha battle. Ibyo baze kudusubiza. Thank you. Okay, hari comments ngira ngo murakora comments kuri cyo CHITA yaramaze kuvuga Ben Melody. Nzi ko cyari cyifuzo. Okay. Reka mbanze umusa. CHITA nta tatuwaje ugira. Urafite? Iri he niba atari banga? Nibanga. None se kuki ushaka ko duhoberana cyane? Nta guhoberana kurenze kuza kuko meze nk'uri mu rugo rwa The Ben. Sibyo? Kuba nemeye kuza ni ikimenyetso cyo gushyira hamwe. Murakoze. Thank you. All right. Two more questions. Twagiye. Muduheru ya mwana w'umukobwa iki microphone. Nawe agira ikibaza. Abakobwa ntago twabumvishije no munsi. Thank you. Murakoze cyane n'iby'agaciro kuba turi hano n'ukuri n'iby'agaciro kuba bakuru bacu cyangwa se basaza bacu bari kumwe kuri stage imwe urumva kenshi ibyo twumvise ko bitashoboka aka kanya byashobotse ibyo twumvaga ko batakora aka kanya babikoze n'iby'agaciro gakomeye cyane n'iby'agaciro kuba Bruce Melody aka kanya ari kumwe na The Ben kuri stage ese ikintu nabibariza ese koko ibi bintu bizagumaho cyangwa tuzongera twumviye amagambo mabi bajya bahora batubwira kandi bitagakwiye ntekereza ko nkatwe abanyarwanda tugomba kunga ubumwe tugakundana tugafashanya ndetse tugafashanya no gutera imbere murakoze cyane ngewe nkora kuri B+ TV Rwanda Ikintu sorejeho nicyo cyiza cyane icyo abanyarwanda tugamije no gushira hamwe. So niyo projection. Thank you. Icyo nabivugaho ngewe nuko niba mubona ibyo twakoze ibyo bintu bajya bababwira nimukaba ari byo mureba mujye mureba ibyo twe dukora murakoze. Yes. Miriwe. Okay, nitwa Sandy Wase all the way from Radio and TV10 and mbere yuko mvuga ibintu byinshi ndashaka kubanza gushimira. And I just want to let my feelings out. First of all, I am excited. Yeah, I am excited to watch both of you, giants, on the same stage. Birashimishije and it's exciting. But my question is, y'all, it's been a long time mutaduha something new, you get. So need you to go back expecting her. And if it doesn't bother you, somebody asked for a hug. But I did see the hug here. I don't know what's up, but apparently I don't understand why you didn't do it. But it's a request, of course. But generally, I am super excited, but mostly I've got my eyes on both of y'all. So need you to be expecting a New Year groove. Thank you. You should expect nothing short of greatness. Turi gutegura ibintu bidasanzwe hanyuma ibyahaga byo kabisa simbizi. Sorry about that. Ibyahaga ari ngombwa. Namutumiye aha ni mu rugo yahaje. I really thank him for coming through. Aganzaye muri 2030. I'm just kidding. He's my boy. I'll do it. All right. Melody. Okay, that is a hug. I think we are done with the questions of hugging. Okay, next up. Oya, ntabwo turarangiza ahubwo yarabajije icyo bashobora ku expectinga mu gihe kitarenze iminsi 3 ndabasorera indirimbo yitwa Munyakazi kugira ngo nidura ku itariki ya mbere muzasobanukirwe neza iryo zina ryavuye. Murakoze. Mu gihe kitarenze
iminsi 5 ndabasaba indirimbo yitwa Indabo Zanjye. Drop it, drop it. That's so Kuvuga beautiful. ko bizagenda. Ndibaza ko aricyo yabibarizaga, nicyo yashaka kumva ibijyanye no kurelease. Munyakazi, Indabo Zanjye. Let's go. Murakoze. Nitwa Nsengimana Benjamin. Njye ntabwo ari ikibazo ahubwo n'ubusabe nasaba uwitwa Mugisha Benjamin. Nitwa Nsengimana Benjamin. Benovio ndi umuhanzi. So ikintu nabashaka kugusaba ndi umwe mu bantu bagerageje gukora stage nziza mu mahirwe make nabonye, ariko kuri uyu mwanya nageze kumugenera ubutumwa sinzi niba bwaramugezeho. Musaba icyitwa stage rwose bwana. Urayihawe. Okay. So, nyirango reka tusoreze ku bibazo bikeya nyamuneka. Turimo gucunganwa n'ikirere kugira ngo tutagira ikibazo cy'imvura. Murakoze. Nitwa Emi Nyawe, nkorera kuri Emi Nyawe Empire. Reka nshimire The Ben, nshimire Bruce Melody n'abahanzi beza. Ariko mfite ikibazo ngende bubariza abaturage. Uyu munsi dufite BK Arena yakira 10,000 by'abanyarwanda gusa. Andi hari abaturage bifuza kubabona mwembi muri kuririmba. Ese birashoboka yuko biramutse bibaye ngombwa ko abaturage bagura amatike menshi twabona 2 days y'igitaramo cyane kugira ngo nabo babashe kwishima? Ikibazo cyiza cyane. Ubundi igitekerezo tukigira kino gitekerezo initially twashaka kugishyira muri Stade Amahoro. Ariko tugira ngira ngo challenges zimwe na zimwe nibaza ko umwaka utaha zaba zarangiye. So New Year's Groove iraba ari imwe, ariko please expect ikintu kizabera muri Stade Amahoro umwaka utaha, inshallah bizakunda. Yeah. Yego. Murakoze. Nitwa Irene Murindahabi. Ndi umunyamakuru wa MIA. Mbere na mbere ndashimira The Ben wimvayitinze Bruce mu gitaramo cye. Kandi ndashimira n'ubufatanye bwanyu ku miziki. Ubushize ya mpano mwamuhaye platform nziza yamufashije ku bya kariyeri ye, ndananyomoza uwavuze ko ya mpano yaduhombeye kuko no muhanzi mwiza ntabwo yaduhombeye. Bishobotse ndesistinga kucyo Gisa yasabye ko mwamuha stage kuko ari gukora comeback kandi mwifuje iterambere rye ku muziki kuri stage mugiye gukora mumuhaye umwanya bya byiza kuri industry. Nyuma yuko muhoberanye mwakoze n'indirimbo buri wese twe expecting indirimbo yanyu mwembi cyangwa ntishoboka. Murakoze. Mbabare ngusubize icyambere gusa ikindi ngira ngo ntabwo kindeba cyane. Gisa cy'inganzo nkuko nabigarutseho, Banyarwanda dufite impano yitwa Gisa cy'inganzo iri kora comeback. Ngiye kubisaba abo dutegura na kino gitaramo, Gisa turamuha stage. I'm sorry ntabwo mbajije team yanjye, ariko Gisa should deserve to be out there. Yeah. Ndumva kinasubiza. Ikindi yarabajije nicyo gukorana indirimbo. Nibaza ko mwaba mujyanyayo igihe cyo kuyikora kigeze, nabwo twabarabura amakuru yo yabagiye arayanga. Ubwo dufite indirimbo zo gusohora nta rungu muri bugire, igihe cyo kuyisora nicyo nikigera ubwo tuzababwira cyangwa se no kuyikora. Yes, murakoze cyane. Nitwa Kamarade cyangwa Faxman Original, nkorera 3D TV Rwanda. Ikibazo ndi bubaze ndakibaza Ben nanakibaze Bruce Melody. Biragaragara ku gutangira k'umuziki wanyu abantu bagiye gufasha cyane, ubwo ndavuga abaraperi. Bulldog mwarakoranye, uwitwa Bruce Melody yakoranye cyane n'uwitwa ABAJIJ The Black,
ariko iyo uri kureba ubona mugenda mubahunga ntago mubaha umwanya ni ukubera iki abantu bakeneye yuko baba raperi babafashije baza mu gitaramo. Ikindi kintu kibazo cya nyuma ndi bubaze ndakibaza na mwese uko muri kumwe, ni ishusho ki umuziki wacu ugezeho, byasabye iki iyo urebye yaba intambara yabaye Bruce Melody avuga ati ntago nabaga koko, nawe hari ibyo yagiye utangaza n'ibintu bigiye bitandukanye, byasabye iki kugira ngo muhure uko muri babiri? Murakoze. Icyambere reka barenge ugisubiza. Ntabwo abaraperi badufashije, twarafatanyije kuko ibyo twabahaye nibyo batari bafite byiyunga ku byo bari bagize. Icya kabiri, ntabwo nigeze nanga na rimwe guhereza ukuboko umuntu usabye ubufasha. Urabona ukuri no nyubako ireshya, uragira ngo ijyane n'iyi ngiyi. Iyo uri gukora biragenda, iyo habayemo intera sometimes biterwa wenda n'inshingano nyinshi umuntu agenda ahura nazo bitewe n'uko akazi kagenda, ariko Ama G ni umuvandimwe wanjye, nta kibazo na kimwe nigeze ngirana nawe. Murakoze cyane. Nitwa Peacemaker Panditi. Ashaka kubaza kuri side ya Bruce Melody, numvishije hasabwa cyane ko azahabwa amahirwe abarimo Gisa, ariko jewe buriya nagasabye ko yaha amahirwe iyo Lodi tukabona na umwaka utaha umubereye w'umugisha nk'uko Ben yahaye umugisha yampano bakaba tuzwe n'umuziki. Icyo ni ikivugo cyanjye kigizweho nta kibazo, ariko ikibazo mfite amatike ubwire kuko abanyarwanda byabyiza tubonye Slot Out basi muri iki cyumweru dutangiye bikaba ari amateka twanditse yananiye ba Davido n'abandi. Amatike bihagaze gute, yaragurirwa hehe, aramutse ashize abantu mwabaha show ya kabiri? Murakoze cyane. Ku bijyanye no guperforminga, performance ni ikintu kigirwa ibanga kubera ko kiba kizagaragazwa imbere y'abantu. Ndumva ibijyanye no gutanga umwanya ku bandi bahanzi abo tutakoranye ibyo birareba The Ben, ariko kubo twakoranye bo birashoboka ko mwabona bamwe bari kuza tugakorana. Bega icyo nsaba abantu no kugura amatike, mukazira igihe, mukaza mu gitaramo, tugasapotinga umuziki wacu, tukabikorera industry, ariko tukanabikorera igihugu kugira ngo n'abandi bose babone ko turi abadanje. Murakoze. So Ben, about the tickets? Inama nagira ngira ngo abantu bose bari hano ndetse n'abadukurikiye live nuko amatike ari bushire vuba. Gerageza uko ushoboye kose umenya aho kuri tike, ngira ngo tubashira information z'uburyo tike ibonekamo, ndumva zibiri na hano, and then do having a tugire ibihe bidasanzwe. Thank you. All right, for sure the last two questions, the first one and the last one, please go on. 103.5 Capital FM. My question goes to the Ben. What inspired you to come up with such a great idea, and why did it take you so long? And then to my brother Bruce Melody, how do you feel being given this opportunity, because you have always been asking for this, and does it add something to your career? Thank you. I will answer the question in a very short phrase or word. I think it's because I'm the bigger person, maybe. It's because I'm the bigger person, maybe the big brother, so I had to come up with that one. Yeah, thank you. I already said this. I'm feeling great to be a part of this event because it's ours, it's our city, it's our country, and it's also add value to my career as well, because I might steal some of your fans. I doubt that. Okay. I doubt that. Yeah. Abari mu nyubako murashaka kubaza? Nta kibazo na kimwe bashaka kwiteza. Nta kibazo bashaka kwiteza. Okay, dusoze twagiye. Merci beaucoup. Nitwa Pionika kuri The Game TV. Ikibazo cya mbere ndakibaza Bruce Melody. Ya postinze witwa Adesope ari kumwe na Diezdora avuga ku ndirimbo yitwa Repete. Twabonye ukora remix na Rio Road, ese wabujyego no gwamahirwe Diezdora. Ikindi ndabaza The Ben. Wiyumvute iyo abantu nk'abariya bataye n'akazi bakaza hano kugira baze kugushyigikira? Merci. Thank you. Ndeka nsubiremo rya jambo, amakuru y'indirimbo mujyanye ahari, gusa nta gahunda mfite gukora remix y'indirimbo ya
repete ariko Desdora ni umuhungu wanjye ni petit frere tujya duhuza wenda bibaye na ngombwa twabatamo ikintu gishyashya. Thank you. So please let's go to the last question before we sign out. Thank you. Murakoze. Bene ntago yasubije. Hari icyo atasubije? Bon, ibyumviro nibisaza iteka yo mbonye abantu baje kudushirikira batugaragariza urukundo bihora ari bishya mutima wanjye ntago mushobora kubifata for granted, so ni ibintu binejeje cyane. Yes, murakoze. Nitwa Amen Babur Gemana, ndi umunyamakuru wa Isibo TV by'umwihariko The Choice Live. Nshaka kubaza Bruce na Ben, abantu bashobora gutekereza yuko kuba wagiye muri concert ya Ben ari uko Ben can afford you. Byasabye iki kugira ngo mukorane? And hari amakuru avuga yuko nyuma ya concert hashobora kuzabaho ibitaramo umwe agakora nk'icyitwa uburetwa kujya mu bitaramo by'ubuntu. Ibyo byo murabivuga iki? Murakoze. Nago ukuntu nifata ngewe numva ndi uruganda kandi na Ben n'urundi ruganda, niyo mpamvu agira abo bakorana. Uruganda rwakorana n'urundi nta kibazo mbibonamo. Ikindi nuko kugeza amagingo aya turi hano kubw'igitaramo cyo ku itariki ya mbere, kandi ndabyubaha nk'umuhanzi mugenzi wa The Ben. Reka mureka bari byo tuvugaho abari byo dutindaho cyane. Murakoze. Okay, so I think twasoza ariko ngo uyu mushiki wacu mumuhe akabazo kamwe yakomeje kubasaba n'ukuri. Murakoze. Murakoze. Nitwa Liliane, ndi umufana The Ben ukomeye cyane. Ikibazo nashaka kumubaza, hari indirimbo yakoranye na Mbonyi ebyiri, namubazaga niba zizasohoka uyu mwaka cyangwa ari umwaka utaha. Murakoze. Nande? Mbonyi. Ngo Israel Mbonyi ngo hari indirimbo mwakoranye izasohoka umwaka utaha. So, to our sponsors, do you have any question for artists, please? Our partners here? Of course. David, Girango. Please. Any question from the artist? Okay. Murakoze. Ben, Melody, nashaka mwese ko mubwira abantu bo mu Rwanda kwikokinga bitegura iki gitaramo, hakaba hazaza n'ibindi tuzahuriraho, kandi all the best. Twishimiye kuba turi kumwe namwe. Nta kibazo kinini burenzeho. Mugura amatike mukoreshe Airtel Money, nta kindi. Alright. Airtel Money. Okay. Girango David. Kano kanya rero munyemerere tugana ku musozo w'ino gahunda, tubanze dusabe n'abahanzi bacu basubire mu byicaro bari barushye n'ukuri, bafate no ku mazi ka mitsingi karaha. Amashyi menshi cyane rero kuri The Ben and Bruce Melody. Thank you so much. Thank you so much. Yes. Ngira ngo twanashimira abari mu music, abari mu Airtel, Techno, Engine, Bank of Kigali, 155, The Ben Entertainment, Migo ndetse na Uncle's Restaurant kuko baraduherekeje muri urugendo. Ikindi twakongeraho nuko Bralirwa yadusezeranije abantu bari hano by'umwihariko itangazamakuru hatagira uwicwa n'icyaka nyuma y'i press conference. Turagumaho twicaye, agakonje agashyushye uraza kukabona uherereye. Alright, so reka rero kuba partners bacu ngira ngo niba hari uwari ufite ikirimo ku mutima yifuza kongera kugira icyo yabwira abadukurikiranya aha, tunabasaba ko mwatambuka mwegera imbere kugira ngo tunafate ifoto y'urwibutso nziza cyane. We call upon our partners to come in front here to take this memorable photo with our two artists here, and of course Kigali Protocol mudufashe kuri no gahunda ubundi obaze. So aba partners bacu rero kano kanya mujye ku murongo kugira ngo mu kanya turagenda muhagararanye n'abahanzi bacu. I think you can come here on the steps here. The steps are better here. Yeah, sure. Right. Okay. So I'm telling you, ngira ngo ntago bishoboka tabitsi, ntago twagenda kuri aha ko turi mu rugo muri Beka. Ubu nta bundi butumwa hano ku baturage buzuye habose.
ubutumwa nabahereza nuko abakeneye serivisi z'imari ni ukureba hano ku ruhande gusa. Bank of Kigali irahari kugira ngo tubahereze konte itagira ikintu ikata ku kwezi. Konte yacu ni ubuntu, kandi abashaka gufungura konte baza hano muri tente ya Bank of Kigali kugira ngo tubafungurire konte.